Turabasuhuje kandi tubashimiye ko muri kutwumva. Aka kanya rero tugeze mu kandi gace kandi ka rwa ruhererekane rw'imigani miremire, tukaba tugeze ku mugani wa Mivumbi. Ariko mbere ko dukomeza, nkaba nagira ngo mbasabe dukore subscribe, tunakore share, tunakore na like. Ubu buvanganzo ni ubwacu kandi kubyumva ni bimwe mu bigize umuco wacu, tubisigasire rero bitazaducika. Habayeho umugabo akitwa Mivumbi, akagira ababyeyi b'abakene, ntibagire n'umwambaro, yaba n'uwo wakwita mubi rwose. Umunsi umwe rero Mivumbi yigira inama yo gutega inyamaswa mu ishyamba, atahari uruhu nahakura uruhu rwo kujya nambara. Inama rero arayuzuza, mu gitondo cya kare yegura icumu n'umuhoro ajya mu ishyamba gutega. Agezeyo aratega, arangije aritahira. Bukeye rero ajya gusura umutego we, asanga umuyaga ari wo wafashwe. Umuyaga uramwisaba, umwana arawutegura, umuyaga urigendera. Arongera aratega, asubiye kureba icyo umutego wafashe, asanga noneho ari inkuba yafashwe, nayo iramwisaba, Mivumbi arayitegura, irigendera. Arongera aratega ku munsi wa gatatu, asanga ari igikona cyafashwe. Ntiyategereza ko kimwisaba, arakirekura kiraguruka. Mivumbi rero arahira kuzasubira mu ishyamba ajya gutega. Nuko inka y'umwami iza kuzimira. Kubera ko iwabo wa Mivumbi hari hakennye, kandi Mivumbi ari nawe uhora mu ishyamba, bemeza ko aribo bibye ya nka. Nuko mbese bakajya kuyirira mu ishyamba. Nuko umwami atumira Mivumbi, abanza kumutegeka gukubura umuharuro, umuyaga uraza uramubuza uti: "Aho si wowe Mivumbi twahuriye mu ishyamba kera ukantegura nafashwe umutego?" Mivumbi ati: "Ni njye." Umuyaga uti: "Reka nkwereke, nzi neza wangiriye, nanjye reka nyikwiture." Umuyaga uraharura, ukubura umuharuro wose, umwami aratangara. Umwami ati: "Sinyuzwe." Amutegeka kwasa urutare. Inkuba iti: "Sinahatanga, uriya muntu yangiriye neza, nanjye ndayimwitura." Inkuba yasa urutare, Mivumbi ajya kubwira umwami ko yarwashije. Umwami abibonye atyo, noneho ategeka ko abagaragu be kwica Mivumbi, ngo niwe wamushimutiye inka arayirya. Igihe rero bagiye kumwica, igikona kiraza gikora ku mutwe w'umuntu wari aho bari bateraniye, bati: "Niwe wariye inka y'umwami." Bose bati: "Mivumbi ararengana, dore wariye inka y'umwami niwe igikona cyerekanye." Baramufata aba ari we bica. Nuko umwami agororera Mivumbi, aba umukire, akiza n'abe bose. Si jye wayarahaye umugani. Inama twakura muri uyu mugani, inama ya mbere ni uko kuvuka ukennye si ikibazo, ahubwo gupfa ukennye kandi hari amahirwe yari yaraguciye mu ntoki wenda ukarangara, nicyo kibazo. Rero uko wavutse ntibikagutera ipfunwe, uko urimo ukura ntibikagutera ipfunwe, ariko igihe watangiye kwigirira icyizere, watangiye kugira imbaraga, ugomba guhindura ubwo buzima, sibyo? Aho wavukiye bose, abantu bose ntabwo tuvukira ibwami, ntabwo tuvukira kwa perezida, ntabwo tuvukira mu bakire, ntabwo tuvuka ahantu hari imodoka, ntituvuka ahantu hari ibipangu bikingwa, tuvuka turyama mu mamatera twiyorosa ni oya. Hari aho tuvuka twiryama ku musambi twiyorosa undi, twambara imyenda badukuburiye. Ariko icy'ingenzi ni uko wishaka, ugira intego. Inama ya kabiri twakura muri uyu mugani rero ni ukugira neza. Ineza uyigira neza ikagusanga imbere. Mivumbi yagiriye neza umuyaga, agirira neza inkuba, agira neza igikona, ariko mwumvishe ko byose byamugarukiye. Nawe jya ugira neza, nubwo bavuga ngo ugirirwa neza n'abayagiriye abagira Imana, ariko bibaho, Imana yakoresha n'abandi. Inama ya nyuma twakura muri uyu mugani rero ni ukudacika intege. Uhuye n'ibibazo, uhuye n'intambara, wikwiheba, ahubwo ushakamo ibisubizo. Ngayo nguko. Uyu mugani rero wa Mivumbi wanditswe na Aloys Bigirumwami ku Nyundo, hanyuma usohoka mu mwaka w'1971, mukaba mwabigezwagaho nanjye Isaie Sego, Ibiganza bizira ubwiko, Indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabaro, Inkotanyi y'iminega rwa Gitinywa, Imbonezamakuza rwa Bishema, Muganje w'Indeko ya Nyirimigabo, Inyundo inyonga abahinza, Ishema ry'u Rwanda rwabize inkwaya rwa Bizabigwi, ni jye Biheko ry'abatabazi. Cawu cawu, naho utaha.